Icya mbere kiranga umuntu wahoranye amafaranga nyuma akamushirana, arangwa no gutunga umusatsi uhagaze umeze nk'uwabyemana Juvenal atarapfa kandi ari umugabo. Icya kabiri kimuranga, arangwa no kugendana impapuro nyinshi ukagira ngo afite ajya kudepoza mu kazi, agendana amadokima ukagira ngo afite ajya kudepoza mu kazi. Icya gatatu, agenda agira ibyo yemera n'ibyo yanga, hari ibyo agenda yemera n'ibyo agenda yanga. Icya kane, agenda akora mesure nk'umuntu urimo kudirija korari muri répétition. Aya n'igihe akora ikimenyetso kimeze nk'icy'umusaraba, burya baba barimo gutera imibare. Weka kubanza inoti ugaheruka ubukene ni ibintu bikomeye. Afazare wabanza ukiga ishuri ry'ubukene, ubundi ukabona amafaranga nyuma. Icya nyuma kimuranga, arangwa no kugenda abara inote mu mibare kandi ayabara ahetse n'amaboko, aba yabara asahari biba byamutanze. Ndahombana, Imana ikajya imbwira ngo ni igihe cyo kugira ngo mbanze nkukwamuremo urumogi rwinshi rwakubagamo, nkukamuremo ubwesikoro bwakubagamo, nkukamuremo mugo na mayirunge waryaga, ngo ubundi mu gihe gikwiriye nimara kugukamuramo ibyo byaha byose ngo nzakugarukaho. Kandi pe yankamuyemo urumogi na mayirunge. Mayirunge narayiryaga, mayirunge narayiryaga, indi nkayikuruza izuru nkayishoreza. Namara kuyimeneka injyanye muri swing, ngiye muri foro, muri horo, nkahita ncomoka. Gucomoka ni ukugenda, nkahita nkubita icyo bita rampi. Iyi ngendo bahitaga kudatoneka isi. Hari igihe nayiriye iramena injyana muri swing ku Kacyiru mu Kanserege. Aha maje kurya iyo mayirungi iramena, ninjira ku Kacyiru mu Kanserege mu gipangu cy'umugabo n'umugore, hari hakinguye. Hanyuma bihita binyongoza birambwira ngo ntabahari, kandi bari bahari mbumva. Ninjira muri salo, nkubitana na televiziyo zino z'ibiromba, z'ikiromba, flat screen zitari zaza, ndayicomokora. Nyicomokoye, mayirungi yita inyongoza irambwira ngo televiziyo ingana nk'aka gatelefone, ngo nyitware mu mufuka y'ipantaro. Ndwana nayo ngo nyitware mu mufuka y'ipantaro, yanga kujyamo. Nyir'urugo birinda ubwo amfatira muri salo, yagosagose, yavugije ifirimbi, bagotagota igipangu, bankubitiramo inkoni ndahuma, nkajya numva abantu bavuga simbabone kubera inkoni. Njye narakubiswe inkoni zirandya, zinyica amaso, nkajya numva abantu bavuga simbabone. Barangubise inkoni, polisi ije gupakira abajura ngo ibatware kati munsi ya merezi ayuwa. Abwira abapolisi batoya bari bamwesikotinze, arababwira ngo uyu muntu umeze gutya mwamujyana kumufunga. Banjyana kwa muganga kumvuza. Uwo munsi mara iminsi 3 bamvura, ntoroka ntishyuye. Nari kuba nishyura iki? Komana ndagushimira ko wambabariye. Abo Yesu yababariye ibyaha nimumuramburira amaboko. Ni umwami w'abami, ni umutware utwara abatware, ni umushumba mwiza uragira ntazimize. Ayi ayi, nsigaye ngeze ku rwego rwo kujya kubona nkabona ubutumire buturutse muri polisi, nkabona inspector cyangwa komiseri aranyandikiye ngo banyakubahwa umukozi w'Imana, ngo twatekereje ko wazadusura tukagutwara mu mfungwa n'abagororwa ukigisha ijambo ry'Imana. Nkabyemera. Bagahita bambaza ngo none se banyakubahwa mutuye he? Nkababwira nti ntuye iyerika ku Gisozi. Bati iyi saha uzaba uhagaze ku muhanda, imodoka y'akazi izaza igutware. Nkahagarara ku muhanda, nkabona Vigo cyangwa ikomvoyi iparitse ku muhanda, nkabona havuyemo abahungu babiri bambaye inifomo, bakantera amasare bati mukozi w'Imana injira tujye ku murimo w'Imana. Ibaza umusirikari yatereye isaro yita umusivili, ariko njye ndi n'umukomando wa Yesu. Nagerayo bakanyinjiza mu mfungwa n'abagororwa, yaba Imageragere, yaba Iririma, yaba Iwawa, yaba ku Karubanda i Butare. Nagerayo ntabwo njye nakora ku rugi, umupolisi avamo n'inifomo n'imbunda, agakora kuri rwa rugi akarukingura, nasohokamo akongera akabana indi ati njira hariya mukozi w'Imana utwigisha ijambo ry'Imana. Nkasanga bateguye igipapuro cy'ibyaha abantu bakoze, ibyo byaha nkabivugaho, nkanigisha imfungwa n'abagororwa, nahamagara abihana nkahita mbonamo nk'abantu 400. Mu gihe nirwaga nshakishwa bantera akandonya, akandonya imwe akamenya gutera umuntu ipingu akagenda aboheye inyuma, bateruriraga hano inyuma, nakubiswe inkoni mu bujura, nakubise nka yapa amapingu nk'uko wambara isaha, ariko mpuye na Yesu 3 angirira imbabazi nyinshi. Aha muri ubwo bupagani bw'indengakamere, umunsi nazibagirwa nyirizina. Ni umunsi nigeze kwiba umuyobozi umwe, ndamufata mutwara miliyoni 3.5 ku butubuzi. Mujya mwumva abantu bitwa abatubuzi, kumva amafaranga yahindutse impapuro, telefone igahinduka isabune cyangwa ibuye. Ni njye wabikoraga. Kandi ubwo niyo naguhaga isabune nabaga nakubashye kugira ngo uzabone n'icyo meshesha. Naguhaga igitiritiri cy'ikigori. Hashize nk'ibyumweru nka 2 mfatirwa kwa muganga, aho nakiniraga billard, nshiduka CID ebyiri zateruriye hano inyuma. Muzafite abahungu bazi gufata, hari ukuntu begeraga hano inyuma, ipantaro igahinduka ikabutura, baramanukana kuri ADEPR Rubonobono. Nari ncagawe n'abantu barenga 400, abantera amatafari bati nimukice. Ngeze ku kiraro cyubatswe n'abasirikari, barakwega cyane, bakweze ipantaro ihita ishwanyagurika, bajya kumfunga nambaye agakabutura konyine k'imbere, nafunze na karuvati. Ngo ngereyo nsanga inspector arimo, nari nibye kandi namwe ibyambaye n'inifomo. Akinkubita amaso ahita abwira komanda ati: "Niwe wanyibye." Komanda ahita amubwira ati: "Ni igisambo ruharwa." Bazana igitabo banyandikagamo: kwibisha ikaramu, gutanga akazi ntako ngira, gusoresha abaturage ntakorana na leta, umukino witwa iz'ubwenge, kuranguza mu mangazini atari ayanjye, gukodesha amazu atari ayanjye. Icyo gihe nari mfite imfunguzo 700 nacurishije. Barabara kuranguza mu mangazini atari ayanjye, barabara basanga mfite dosiye 23. Bankubise inkoni zo mu birenge, ndirahira ni data na mama n'abapantekote muri Rurindo, bati: "Idini ntariba hano." Barahondagura nti: "Nize sogonderi kuri APE Kitumba," bati: "Kwiga ntibiba hano." Saa 9 z'amanywa barampakira, banzana Kicukiro munsi ya Merezi, uvuga gutyo kuko hano ni ku ruhimbi. Bamfunga amezi 9 mfite ibiro 93, nsohoka mfite 31. Uwo munsi nasohotse mfite 31, nibwo nageze ku Kimisagara kuri Electrogaz, nsanga umuntu arimo aracuranga radiyo Sonoteke, mpita nyimwiba irimo no kuvuga. Ntabwo amapingu yaca umujura mu bujura. Kubita inda ya gatatu mu cyumweru ntabwo byica ku muhanda aho itegera. Yesu wenyine niwe chef d'état major wemeza abanyabyaha. Ndashaka guhumuriza umubyeyi ufite abana bamunaniye, ndashaka guhumuriza umudamu ufite umugabo waguye, ndashaka guhumuriza. Nitwa Alexis Murwanashyaka, mbarurirwa ku itorero rya Muhima, mfite madamu tubyaranye kane. Dusome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya 30, umurongo wa 22. Itangiriro, igice cyaho cya 30. Dukunda kuvuga igice kuko ntabwo ibice wabisoma ngo ubirangize. Hari n'ibyo kumva ukumva umuntu aravuze ngo dusome mu Bakorinto ba mbere, ngo mu Bakorinto ba kabiri. Nta Bakorinto ba mbere babaho, ni urwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorinto. Urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana, urwandiko rwa kabiri rwanditswe na Yohana, urwandiko rwa mbere rwanditswe na Petero, gutyo. Yego, niyo uvuze Yohana wa mbere nta cyaha uba ukoze, ariko tugucishamo ijisho tugahita tumenya ahantu wigiye. Yego, igitabo cy'Itangiriro, igice cya 30, umurongo wa 22. Ariko ntabwo nje kwigisha théologie, ariko no kwiga ni byiza. Igitabo cy'Itangiriro, igice cya 30, umurongo wa 22, umutwe w'amagambo uravuze ngo: Rasheli abyara Yosefu. Imana yibuka Rasheli, iramwumvira, izibura inda ye. Asama inda, abyara umuhungu, ati: "Imana inkuhe igitutsi." Amwita Yosefu, ati: "Uwiteka nyongere undi muhungu." Mwakire neza ijambo ry'Imana. Ndashaka ko tuganira ijambo ryitwa kwibukwa n'Imana, Imana yarangiza ikanakumvira. Kwibukwa n'Imana, Imana yarangiza ikanakumvira, niyo topic ngiye kubaganirizaho. Uyinote, ndajya nyigarukaho. Analyse ashobora guhita yibaza se ngo: "Alexis, ko ugiye kutuganiriza iyo topic yitwa kwibukwa n'Imana, Imana ijya yibagirwa?" Niko analyse yanyanalysa. Kandi analyse ntabwo ari icyaha. Icyaha ni ukritika iby'Imana, ariko analyse yo igomba gukorwa. Nagira ngo mbibutse yuko uyu mugabo twicaye imbere witwa Yesu ntabwo ajya akiranirwa ngo yibagirwe, ariko hari igihe bakuretseho gatoya ubushomeri bukakuzengereza, hari igihe bakuretseho gatoya inzara ikakurya, anyway n'igihe banakuretseho gatoya ugasohorwa mu nzu. Ariko iyo akwibutse akanakumvira, nawe urishima. Kandi icyo mukundira, ashobora kukubabaza imyaka 10, ariko yaguteturura icyumweru kimwe akwibagiza impamvu yose wababaye. Muhereza icyubahiro, ni umwami w'amahoro. Uyu mubyeyi dusomye yitwa Rasheli. Bibiliya yerekana ko yagize ikibazo cyo kutabyara cyangwa yari ingumba. Kandi banyetorero, niba hari ikintu kivunana, no kubura urubyaro ni ibintu bivunana. Kubura urubyaro ni ikintu kivuna umugabo n'umugore, kikamuzengereza. Hari umugabo w'umukire arazwi, ni afite ikamyo zirenga 500, afite imodoka ntoya zirenga 1000, afite inganda zirenga 2000, afite abakozi barenga 20,000. Twaraganiriye, dukora débat, arambwira ngo ubutunzi mfite, afite nka miliyari zirenga 200, yarambwiye ngo ubutunzi mfite uzi, ngo ubwo mfite utazi bubukubye inshuro 20. Arambwira ngo uwabutwara bwose akampa umwana umwe, nta mwana agira. Afite amafaranga kweri kweri, ni umuherwe, ariko ikibazo nta mwana agira. Abantu rero batabyara, batarabona abana, mujye mubasengera Imana itanga urubyaro. Bibiliya yavuze ngo Imana iramwibuka, izibura inda ye, arasama, aratwita, abyara umuhungu, ati: "Imana nk'igitutsi." Amwita Yosefu, ati: "Uwiteka nyongere undi muhungu." Kandi Imana yaramumwongeye witwa Benjamini. Imana ibanyibukire muri iri teraniro, nirangiza ibumvire, ibibuke mu buryo bw'umubiri no mu buryo bw'umwuka. Mu buryo bw'umwuka ibaha imbaraga zinesha icyaha cyitwa inyongobezabugingo, mu buryo bw'umubiri ibagura imbaho nk'uko yazagoreye Yabesi. Abatarabona minerval birakomeye, Imana ibacira akanzu mubone minerval. Abasore n'inkumi Imana ibashyingire. Aba fille-mère Imana ibakorere ubukwe. Hari igihe umu fille-mère avuga ngo ubuse ko nabyaye, ngo nzabona umugabo, kandi warahindutse icyaremwe gishya. Imana nigushyingire. Abagabo n'abagore Imana iduhe gukundana, iduhe kubaka ingo zikomeye, iduhe kubana amahoro. Abana bacu barindwe n'Uwiteka. Imfubyi n'abapfakazi Imana ibarinde. Imana irinde itorero ryayo, irinde igihugu cyacu cy'u Rwanda, kuko ni umutunzi w'imbabazi. Imana ibanyibukire. Kwibukwa n'Imana, hari igihe nta abana banjye bampamagarira rimwe nkaturika nkarira. Iyo bampamagaye "Daddy, Daddy, Daddy," nkumva ndanezerewe. Noneho ngira n'umwihariko, abana banjye iyo ndi mu rugo nijya ubikarabiriza. Njye nzi gukarabya abana, nkabasiga umuto, nkamwambika pampa, nkabagaburira bakagwenyera nk'abari mu ibere. Cyakora nabonye ikintu kimwe Amosi andusha kubaheka. Amose ngo arize no guheka. Imana ikuha umugisha. Abenshi bazi ko ngo twariye isombe, ariko nta sombe twariye. Twebwe turi abanyamwuka, ibyo dukora turabizi. Kandi umugore ntabwo aza ari umukozi, umugore aza ari umufasha. Ibyo wamufasha byose ntabwo bikuraho icyubahiro cy'umugabo, ahubwo kumuvunisha burya icyubahiro cyakuvaho. Imana ibanyibukire, ibaha imbaraga zinesha ibyaha byitwa inyongobezabugingo. Ubu hari ibyaha byitwa inyongobezabugingo byamaze ab'iki gihe: umujinya, ishyari, ubushizi bw'isoni ku bagore, amagambo menshi, ku buryo umugore ashobora kubwira umugabo we ibintu nk'icyatanu mu isegonda rimwe, amasegonda 40 akavugamo ibintu nk'2000. Imana ikunyibukire, igukize ubushizi bw'isoni. Imana yibuka abagabo, ibakize umujinya. Dufite abagabo bagira umujinya kugera ku rwego ibyo kurya bigera ku meza, yakibuka ko ari icyo apfa n'umugore we, akaryama atariye, kandi akiyita umuhanuzi, akiyita umuvugabutumwa, akiyita umwigisha w'ijambo ry'Imana, ariko akaba afite umujinya nk'uw'ingwe, kugera ku rwego umugore wawe ateka ukaryama utariye. Kandi niba hari ibintu binezeza abagore, ni ugusangira n'abatware babo. Ndabeshya abadamu? Iyo musangiye uravuga uti: "Papa kadubi," uti: "Imana iguha umugisha papa," uti: "Papa kibwa wanjye," uti: "Imana ikumpera umugisha." Uwo mujinya papa wukureho. Mama, ayo magambo menshi yagabanye. Kandi nibwirira abagabo, nujya ubona umugore wawe yarakaye, ukabona arimo aravuga ibintu nk'icyatanu mu minota 2, ntukajye umubwira nabi, ntukanamutuke rwose. Ahubwo icyo gihe usaba Imana ikaguha udufaranga, ukagenda ukagura udukuteri twa bibiri twa original, yajya avuga cyane ugahita ujya kuri YouTube ukumva ijambo ry'Imana, indirimbo z'abaririmba, ukiyumva indirimbo za korali Havira, aho kugira ngo umukubite cyangwa umucire. Wabona ashaka gusimbuka ngo agucireho écouteurs zawe wiguriye, uhita umucika gatoya nk'iminota 20, nyuma ukagaruka uburakari bwarangiye. Dukwiye kuba abantu bakuze mu mwuka, tukirinda icyaha n'igisa nacyo. Uririmba akaririmba akiranuka, uhanura agahanura akiranuka, ubwiriza akabwiriza akiranuka, kuko Imana ikunda umukiranutsi. Bwana asifiwe. Kwibukwa n'Imana. Uyu Rasheli yigeze gukora ikosa ryo kwiba ibigirwamana kwa se Labani. Ngo bucye mu gitondo Yakobo ahagurukana n'inshoreke ze. Labani ngo arabishaka arabibura, ahita akurikira Yakobo. Twabyitaga komeka cyane kera tutarakizwa. Aba aramwometse, ngo amufatira mu nzira, aramubwira ati: "Kubera iki wampemukiye ukanyiba?" Yakobo, kuko yazi ko ntacyo yibye sebukwe, yari sebukwe kandi ari na nyirarume, ngo aramubwira ati: "Nta kintu cyawe nigize ntwara." Ngo amuha uburenganzira ngo abisake. Rasheli ngo yari yabifasha, abyicaraho. Ngo isa amugezeho aramubeshya ngo: "Muri kino gihe abazungu baransuye, ntabwo nemerewe kuguhagurukira." Abeshya se. Ngo ari mu gihe cyo gusurwa n'abazungu kandi afite ibintu yicayeho. Ubu natwe abarokore hari ibintu twicaye hejuru. Twicaye hejuru y'ubusambanyi, abandi bicaye hejuru yo kunywa inzoga rwihishwa, abandi bicaye hejuru y'amoko, abandi bicaye hejuru y'ubujura ku cya cumi n'amaturo. Nabonye aho umuntu aba ahembwa 300,000, briefing y'Umwuka Wera ku cya cumi ari 30,000, akayavunjisha agatura 500, yaba yarikoze agatura inote y'1000. Ntawakurenganya, uri umunyamubiri. Ariko ndinginga Yesu ngo atwibuke, aduhe imbaraga zinesha ibyo byaha. Hanyuma barimo kugeragezwa, mwige iryo shuri ry'Imana neza, muryiga mukiranuka, kuko n'umwana w'umukire ahora yiga. Umwana ufite se na nyina bafite ubushobozi ariga akayakakamba. Niyo aje muri vakansi, bamushakira umuntu uzajya amuhugura, amwibutsa ibyo yize, kuko se na nyina ari abakire. Natwe Yesu ni umukire. Yesu ashobora kukwigisha umuririmbyi muririmbana akakwita umurozi kandi utaroga. Yesu yakwigisha uwo muyoborana icyuma. Yesu yakwigisha nyokobukwe akakwita umurozi kandi utaroga. Ariko abageragezwa bakiranuka, hari icyo ijambo ry'Imana ribavugaho. Zaburi ya 30 umurongo wa 6, Bibiliya iravuze ngo kuko uburakari bwe ari ubw'akanya gato, ngo kandi imbabazi ze zizana ubugingo. Bibiliya ikavuga ngo ahari kurira kwararira umuntu nijoro, ngo ariko bwacya mu gitondo. Muhumure rero, mu gitondo nimugoroba warira, ariko mu gitondo impundu zikavuga. Ushobora kurara urizwa n'ubushomeri, mu cyumweru kimwe ukadepoza mu kazi, ukabona akazi, impundu zikavuga. Ushobora kurara urizwa n'umusore wakubenze, nyuma y'icyumweru ugakubitana n'uri mu mugambi w'Imana, akakubwira ati "Shube", uti "Karame", akaba akuzanye muri nyobozi, umushumba akazabakira, akaberekana, mugatangiza umushinga w'ubukwe, nawe ukimariya, mu gitondo impundu zikaba ziravuze. Nimuhumure rero amageragezwa, nimwihangane, mugeragezwe mwubaha Imana. Ubushize ku wa kabiri nababwiye ko umuririmbyi ariko yabisobanuye. Umuririmbyi yaravuze ngo turi abasirikari benshi bogejwe mu maraso ya Yesu. Mbabwira ko na leta yacu y'ubumwe itakambika inifomu umusivire atanyuze ku ikosi, uko leta yacu ibatwara inasho, igabiro, igishari, akava yitwa umupolisi cyangwa umusirikare. Uko leta yacu y'ubumwe itakambika inifomu umusivire atanyuze ku ikosi, ni nako leta y'ijuru itagukoresha itarakwigishije. Iby'isi bikonekitana n'iby'ijuru. Ahubwo ikibabaje, Yesu afite abasivire benshi bita abasirikare, nicyo kibabaje. Mwari mwabona umusirikare wambaye inifomo, afite n'imbunda, arimo kugenda ahekenya igisheke kingana nk'inturusu mu muhanda? Mwari mwabona umupolisi wambaye inifomo, afite n'imbunda, arimo kugenda arya ubunyobwa n'amandazi? Ariko simbuka mu muhanda hano hafi, ukubitane n'umupanekote w'umunyamwuka uzumininga, usanga afite igisheke kingana nk'inturusu, ubunyobwa n'amandazi, tiku, amavoka n'imineke, tiku. N'abaza mu iteraniro barimo kurya shikarete na Orbit, no muri répétition ya korari nta wamurenganya, ni umusivire, ntabwo ari umusirikare. Mundebe hano, mwari mwabona brigadier général cyangwa major general, cyangwa reka mvuge umusirikari mutoya, mwari mwabona staff sergeant w'umugabo wambaye inifomo ya polisi cyangwa igisirikare, ngo mubone afite umusatsi ungana nk'igihuru kandi ari umugabo? Ariko reba abakomando dufite muri ino minsi, jya kubona ukabona umugabo w'imyaka 45 nk'iyo mfite, afite igisatsi kingana nk'igihuru kiruta icya Habyarimana Juvenal atarapfa, akakubwira ngo ni umukomando. Mugabo ukwiye gutunga umusatsi nk'uw'abagore, no nubwo wenda utaharangura nkanjye, ariko sigaza umusatsi uri mwayene wenda w'amezi 2 cyangwa 3 wenda kwanza. Ariko umugabo afite igisatsi kingana n'igihuru, ukibaza, mwokagira Imana mwe, iyo aryamye n'umugore aryamye, buriya wabatandukanya gute? Umusatsi ubera igitsina gore, naturel ibera igitsina gore. Ariko kubera ko abantu benshi ari abasivire, barambara uko bashaka, udupantaro tumeze nk'amasogisi, ubwanwa bwitwa suna bumeze nk'ubw'abisilamu, wamureba ukagira ngo ni umunywa urumogi. Kandi bateye korasi bati "Tuzajya mu mwuka rimwe, tunyaruke mu kanya gato", akisimbiza ati "Ndajyayo", ntarihari. Dukwiye kwibukwa n'Imana, tukirinda icyaha n'igisa nacyo. Hanyuma ibigeragezo byo tubihuriyeho. Mu rwandiko rwandikiwe Abaheburayo, igice cya 12 umurongo wa 6, Bibiliya iravuze ngo kuko uwo Uwiteka akunze ari we ahana, ngo kandi akubita ibiboko abo yemera bose ko ari abana be. Urwandiko rwandikiwe Abaheburayo, igice cya 12 umurongo wa 6. No mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igice cya 9 umurongo wa 6, Bibiliya iravuze ngo nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo avuga atya ati "Dore nzabashongesha mbagerageze, ukundi nagirira abantu banjye ni ukuhe?" Ngo nta kundi yatugenza usibye kudushongesha akanatugerageza. Hari igihe agushongesha umugabo wawe, we. Akagwa akajya anywera 40,000, we nta n'igihumbi yasize mu rugo. Arijya gushongesha nyoko bukwe, akanakuvuma, ati: "Mu bakazana banjye mfite umunani ndakuvumye." Yesu akabyemera. Hari igihe Yesu yemera ko abana bakubana ibirara kandi uri umudiyakoni. Hari igihe Yesu abyemera kuba umushomeri, ukamara imyaka 8 ufite diporome ifite amanota meza, ukaba umushomeri, ntubone n'ikiraka n'umwaka n'umwe. Yesu akabyemera. Ariko nimuhumure, mu maganya ya Yeremiya 3:33, ijambo riravuze ngo ntabwo Imana ijya yishimira kubabaza umuntu iteka, ngo naho yamubabaza ngo ariko izamugirira ibambe. Nimwakire ibambe ry'Uwiteka. No mu rwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorino, igice cy'10 umurongo wa 20, igice cy'10 umurongo wa 10, igice cy'10, urwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorino, igice cy'10 umurongo wa 12 na 3 kuri b, umwanditsi yaravuze ngo kuko ngo umwanditsi yaravuze ngo hamwe n'ibibagerageza Imana izagenda ibacira akanzu. Nimwakire akanzu k'Uwiteka. Urwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorino, igice cy'10 umurongo wa 13, niho riri tu ko mba nshaka kugira ngo ndivuge, nujyayo usange ririyo, kugira ngo analize atavuga ati: "Yabaye umuyobe, asigaye atubeshya." Urwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorino, igice cy'10 umurongo wa 13. Ngewe nagezeyo. Urwandiko rwa mbere Paul yandikiye Abakorino, igice cy'10 umurongo wa 13. Reka mpere kuri a. Nta kigeragezo kibasha kubageraho kitari rusange mu bantu, kandi Imana niyo kwizerwa, kuko itazabakundira ko mugeragezwa biruta ibyo mushobora, ahubwo hamwe n'ibibagerageza izabacira akanzu, sibyo, kugira ngo ubone uko mubasha kukihanganira. Nimwakire akanzu k'Uwiteka. Ariko ibigeragezo byo birahari kweri kweri. Ibigeragezo birahari. Ariko uwandikiye Abaheburayo, urwandiko rwandikiwe Abaheburayo, igice cya 2 umurongo wa 18, yarabandikiye arababwira ngo kuko ubwo yababajwe no kugeragezwa ubwe, abasha no gutabara abageragezwa bose. Arabizi ko inaha haba ibigeragezo byinshi, kandi nanjye ndageragezwa. Sinababwiye ko njyewe mfite imyaka 45, navutse muri 80, ariko ndacyakodesha. Urumva se ntageragezwa njyewe? Kandi niba hari ikintu kivuna n'abanyetorero, no gukodesha biravuna. Erererererere. Uzi guterura ijana na mirongo ingahe ukagenda? Ngewe nkodesha mu gipangu kirimo imiryango 49, kandi umuryango wa makeya urimo ni chambrette y'60,000, bitatu na salon ni 170. Ngira ngo tubamo turi nka babiri tuba mu nzu nini, abandi ni icyumba na salon, bibiri na salon, 170. Urayaterura ukagenda ukayashyira nyir'inzu, ntanakubwire ngo murakoze. Hanyuma renzaho umunsi umwe, cyangwa se iyo harabura iminsi nk'itatu, araza akansuhuza ati: "Pasitori." Batwita pasiteri, aho nyura hose ni pasitori, kandi ngende évangéliste volontaire udafite responsabilité. Ati: "Pasiteri." Ni karame. Ati: "Mwaramutse?" Ntitwaramukanye amahoro. Ati: "Se muri ino minsi kudaheruka kuza kutubwiriza?" Ni tegura abana bawe n'umugore, ku mugoroba ndaza mbigisha. Atoya tubwo nagira ngo nkubwire ko harabura iminsi 2. Ati: "Gira vuba vuba." Iyo nayirengejeho, ndengejeho iminsi 3, ntabwo inzira inzamura ruguru mu gipangu nyinyura. Hari akayira gatoya kari munsi y'inzu y'iwanjye, niho nyura. Nongera kuhanyura namwishyuye. Urumva atari ishuri? Abantu Imana yahaye amazu, nishaka ibe chambrette, jya uyishimira. Ntukajye uvanga Imana yampaye akazu, jya uvuga ko Imana yaguhaye inzu nini. Buri kwezi, buri kwezi, buri kwezi, buri kwezi, buri kwezi. Ariko ntabwo Imana ijya yishimira kubabaza umuntu iteka. Yesu yigeze kungerageza cyane 2006, arangerageza ndisha inzara. Inzara irandya kweri kweri. Inzara irakurya, wajya ugenda ukagira ngo urimo uraza, wareba abantu ukagira ngo urimo urarunguruka. Inzara irandya, ndakena, kandi nkena narigeze gutunga amafaranga, narayatunze, icyo bita umubango, kandi nyatunga nkiri umwana muto cyane. Nari mfite imyaka 19, nkirangiza secondaire kuri APE Kitumba. Icyo gihe mba igisambo muri 99, nyoboye amabandi 73, harimo umugenzuzi ushinzwe discipline, secrétaire ufite masters n'umubitsi w'umurisansiye. Dukora inama y'abajura ukagira ngo niyo umuyobozi mukuru, hakavamo n'imyanzuro. Ariko 2003 duhuye na Yesu, aducomokora mu bujura, aducomeka mu Mana. Abo Yesu yibutse, nimumuramburire amaboko, mumukomere n'amashyi, yarabumviye. Nababwiye ko niba hari ikintu, ayo mafaranga yose nta kintu yamariraga. Ntiyajyaga mu bagore, kuko sinajyaga mu bagore n'abakobwa. Amafaranga yanjye ntiyajyaga mu nzoga, amafaranga yanjye yajyaga mu butunzi, nkaguramo inzu, nkaguramo ivatiri, nkajya nibisha imodoka, ariko simbimarana amezi 6. Naba nibye koroneri, bagatanga raporo bati: "Nubwo afunze ari 19, afite inzu," bakitara mfunze. Naba nibye nka koroneri cyangwa majoro, bakavuga bati: "Nubwo yibye umuyobozi ukomeye, ariko akaba afunze, afite imodoka yibishaga," bakayiteza cyamunara mfunze. Njya kwakira agakiza nta kintu na kimwe nsigaranye. 2006 ndasonza, ndakena, inzara irandya, nzamuka mu buvumo ruri mu karere ka Nyarugenge bwitwaga Bagdad. Nari ngiye gushima Imana ko yankuye mu byaha, ariko ngo nyigaye ko inyicishije inzara. Ndagenda ngo ngereyo, nkubitana n'umuhanuzi ushira isoni, ankubita inshyi nka 40, ankubita inshyi, arambwira ngo Imana iramubwiye ngo iki si igihe cyo kurya no kunywa, ngo ahubwo ni igihe cyo kunkamuramo urumogi rwinshi nanyoye. Ankubita inshyi. Ubu tugira abahanuzi bashira isoni. Imana iha agakiza umuntu washiraga isoni, ikamuha impano yitwa ubuhanuzi, aguhanurira kudiha. Iyo akubonamo ibyaha, noneho aragutikagura bye wimurenganya. Na kera atarakizwa aba arashiraga isoni. Niko Imana ihamagara. Imana iha agakiza umuntu wakunda kubyina mu kabari, abyinira urwagwa n'ikigage na kanyanga. Iyo ageze mu nzu y'Imana arakijijwe, akunda guhimbaza Imana cyane, bashyiramo umuziki akawunyuka, agatega amaboko, agacinya umugara, ashobora no kubyina amatangazo. Wimurenganya, na kera atarakizwa aba arabyinaga mu kabari. Imana iha agakiza umuntu akunda kujya kuraguza bamubapfu. Iyo ageze mu nzu y'Imana arakijijwe, akunda ubuhanuzi cyane. Umuhanuzi arasimbuka ati: "Rizomeni," ati: "Vuga Mwami," ati: "Twiyejeje." Akabwira abadiyakoni ati: "Mukinge imiryango y'amadirishya n'inzugi, tugiye kuvugana n'Uwiteka." Wimurenganya, na kera atarakizwa barakunda kujya kuraguza. Niko Imana ikora, muzabiverifiye muzambwira. Ni uko Imana ihamagara. Kandi banyetorero, niba hari ibintu bivunana, ni ukubanza ubukire ugaheruka ubukene. Iyo utagizemo rwe ngo wakire agakiza, uranasara. Hari ibintu bitanu ubundi biranga umuntu wahoranye amafaranga, nyuma akamushirana. Reka turebe abambonye aribwo bwa mbere, abambonye aribwo bwa mbere. Kwa ADEPR igira imbaraga kweri kweri. Dogita yambwiye ngo yari asanzwe anzi Masaka. Uyu mugabo yarize, ni umuhanga cyane. Icya mbere kiranga umuntu wahoranye amafaranga nyuma akamushirana, arangwa no gutunga umusatsi uhagaze umeze nk'uwa Juvenal atarapfa, kandi ari umugabo. Icya kabiri kimuranga, arangwa no kugendana impapuro nyinshi, ukagira ngo afitane ajya kudepoza mu kazi. Agendana amadokima, ukagira ngo afitane ajya kudepoza mu kazi. Icya gatatu, agenda agira ibyo yemera n'ibyo yanga. Hari ibyo agenda yemera n'ibyo agenda yanga. Icya kane, agenda akora mesure nk'umuntu urimo kudirija korari muri répétition. Aya n'igihe akora ikimenyetso kimeze nk'icy'umusaraba, burya aba barimo gutera imibare. Weka kubanza inoti ugaheruka ubukene ni ibintu bikomeye. Afazare wabanza ukiga ishuri ry'ubukene, ubundi ukabona amafaranga nyuma. Icya nyuma kimuranga, arangwa no kugenda abara inote mu mibare, kandi ayabara ahetse n'amaboko, aba yabara asahari, biba byamutanze. Ndahombana, Imana ikajya imbwira ngo ni igihe cyo kugira ngo mbanze nkukwamuremo urumogi rwinshi rwakubagamo, nkukamuremo ubwesikoro bwakubagamo, nkukamuremo mugo na mayirunge waryaga, ngo ubundi mu gihe gikwiriye nimara kugukamuramo ibyo byaha byose, ngo nzakugarukaho. Kandi pe, yankamuyemo urumogi na mayirunge. Mayirunge narayiryaga, mayirunge narayiryaga, indi nkayikuruza izuru, nkayishoreza. Namara kuyimeneka injyanye muri swing, ngiye muri foro, muri horo, nkahita ncomoka. Gucomoka ni ukugenda, nkahita nkubita icyo bita rampi. Iyi ngendo bahitaga kudatoneka isi. Hari igihe nayiriye iramena, injyana muri swing ku Kacyiru mu Kanserege. Aha maje kurya iyo mayirungi iramena, ninjira ku Kacyiru mu Kanserege, mu gipangu cy'umugabo n'umugore, hari hakinguye. Hanyuma bihita binyongoza, birambwira ngo ntabahari, kandi bari bahari mbumva. Ninjira muri salo, nkubitana na televiziyo zino z'ibiromba, z'ikiromba, flat screen zitari zaza, ndayicomokora. Nyicomokoye, mayirungi yita inyongo, zirambwira ngo televiziyo ingana nk'aka gatelefone, ngo nyitware mu mufuka y'ipantaro. Ndwana nayo ngo nyitware mu mufuka y'ipantaro, yanga kujyamo. Nyir'urugo birinda ubwo amfatira muri salon, yagosagose, yavugije ifirimbi, bagotagota igipangu, bankubitiramo inkoni ndahuma, nkajya numva abantu bavuga simbabone kubera inkoni. Njye narakubiswe, inkoni zirandya, zinyica amaso, nkajya numva abantu bavuga simbabone. Barangubise inkoni, polisi ije gupakira abajura ngo ibatware kati munsi ya merezi ayuwa. Abwira abapolisi batoya bari bamwesikotinze, arababwira ngo: "Uyu muntu umeze gutya mwamujyana kumufunga." Banjyana kwa muganga kumvuza. Uwo munsi mara iminsi 3 bamvura, ntoroka ntishyuye. Nari kuba nishyura iki? Komana, ndagushimira ko wambabariye. Abo Yesu yababariye ibyaha, nimumuramburira amaboko. Ni umwami w'abami, ni umutware utwara abatware, ni umushumba mwiza uragira ntazimize. Ayi ayi, nsigaye ngeze ku rwego rwo kujya kubona nkabona ubutumire buturutse muri polisi, nkabona inspector cyangwa komiseri aranyandikiye ngo: "Banyakubahwa umukozi w'Imana," ngo, "twatekereje ko wazadusura tukagutwara mu mfungwa n'abagororwa ukigisha ijambo ry'Imana." Nkabyemera. Bagahita bambaza ngo: "None se banyakubahwa, mutuye he?" Nkababwira nti: "Ntuye iyerika ku Gisozi." Bati: "Iyi saha uzaba uhagaze ku muhanda, imodoka y'akazi izaza igutware." Nkahagarara ku muhanda, nkabona Vigo cyangwa ikonvoyi iparitse ku muhanda, nkabona havuyemo abahungu babiri bambaye inifomo, bakantera amasaro, bati: "Mukozi w'Imana, injira tujye ku murimo w'Imana." Ibaza umusirikari yatereye isaro yita umusivili, ariko njye ni n'umukomando wa Yesu. Nagerayo bakanyinjiza mu mfungwa n'abagororwa, yaba imageragere, yaba iririma, yaba iwawa, yaba ku Karubanda i Butare. Nagerayo, ntabwo njye nakora ku rugi. Musirikare, umupolisi avamo n'inifomo n'imbunda, agakora kuri rwa rugi akarukingura, nasohokamo akongera akabana indi, ati: "Njira hariya, mukozi w'Imana, utwigisha ijambo ry'Imana." Nkasanga bateguye igipapuro cy'ibyaha abantu bakoze, ibyo byaha nkabivugaho, nkanigisha imfungwa n'abagororwa, nahamagara abihana nkahita mbonamo nk'abantu 400. Mu gihe nirwaga nshakishwa, bantera akandonya, akandonya imwe akamenya gutera umuntu ipingu akagenda aboheye inyuma, bateruriraga hano inyuma. Nakubiswe inkoni mu bujura, kubise nka yapa, amapingu nk'uko wambara isaha, ariko mpuye na Yesu bitatu angirira imbabazi nyinshi. Aha muri ubwo bupagani bw'indengakamere, umunsi ntazibagirwa nyirizina ni umunsi nigize kwiba umuyobozi umwe, ndamufata mutwara miliyoni 3.5 ku butubuzi. Mujya mwumva abantu bitwa abatubuzi, kumva amafaranga yahindutse impapuro, telefone igahinduka isabune cyangwa ibuye, ni njye wabikoraga. Kandi ubwo niyo naguhaga isabune nabaga nakubashye kugira ngo uzabone n'icyo meshesha, naguhaga igitiritiri cy'ikigori. Hashize nk'ibyumweru nka 2 mfatirwa kwa muganga, aho nakiniraga billard, nshiduka CID ebyiri zateruriye hano inyuma. Muzafite abahungu bazi gufata, hari ukuntu begeraga hano inyuma, ipantaro igahinduka ikabutura, baramanukana kuri ADEPR Rubonobono. Nari ncagawe n'abantu barenga 400, abantera amatafari bati: "Nimukice." Ngeze ku kiraro cyubatswe n'abasirikari, barakwega cyane, bakweze ipantaro ihita ishwanyagurika, bajya kumfunga nambaye agakabutura konyine k'imbere, nafunze na karuvati. Ngo ngereyo nsanga inspector arimo, nari nibye kandi namwe ibyambaye n'inifomo. Akinkubita amaso ahita abwira komanda ati: "Niwe wanyibye." Komanda ahita amubwira ati: "Ni igisambo ruharwa." Bazana igitabo banyandikagamo: kwibisha ikaramu, gutanga akazi ntako ngira, gusoresha abaturage ntakorana na leta, umukino witwa iz'ubwenge, kuranguza mu mangazini atari ayanjye, gukodesha amazu atari ayanjye. Icyo gihe nari mfite imfunguzo 700 nacurishije. Barabara kuranguza mu mangazini atari ayanjye, barabara basanga mfite dosiye 23. Bankubise inkoni zo mu birenge, ndirahira ni data na mama n'abapanekote muri Rurindo, bati: "Idini ntariba hano." Barahondagura nti: "Nize sogonderi kuri APE Kitumba." Bati: "Kwiga ntibiba hano." Saa 9 z'amanywa barampakira, banzana Kicukiro munsi ya Merezi, uvuga gutyo kuko hano ni ku Ruhimbi. Bamfunga amezi 9 mfite ibiro 93, nsohoka mfite 31. Uwo munsi nasohotse mfite 31, nibwo nageze ku Kimisagara kuri Electrogaz, nsanga umuntu arimo aracuranga radiyo Sonoteke, mpita nyimwiba irimo no kuvuga. Ntabwo amapingu yaca umujura mu bujura. Kubita inda ya gatatu mu cyumweru ntabwo byece ku muhanda aho itegera. Yesu wenyine niwe chef d'état major wemeza abanyabyaha. Ndashaka guhumuriza umubyeyi ufite abana bamunaniye, ndashaka guhumuriza umudamu ufite umugabo waguye, ndashaka guhumuriza mushiki wanjye ufite basaza be b'ibirara: komeza wizere Imana, wirinde icyaha n'igisa nacyo. Iyafashe ruharwa Regisi iracyakomeje akazi. Ubu se duhuriye mu nzira? Duhuriye mu nzira simubwire ko nari igisambo, wapfa kubimenya. Ndi igikara cyiza. Duhuriye mu nzira simubwire ko nanywaga urumogi, wapfa kubimenya. Njye naracomaga, ndiniga, ndigenge. Izo ni imvugo zibe pfiriya, ntiwapfa kubimenya. Ntasara iyo nacomaga urumogi rwitwa Sangirene, nazaga namara kurumeneka runjyanye swingi, ngiye muri horo horo, ni nko gusinda, nkahita ncomoka. Gucomoka ni ukugenda. Iyi ngendo bayitaga kudatoneka isi. Ariko mpuye na Yesu akora iby'imbaraga. Ayi, simbuke kwiba Sainte Famille mu kiliziya 200,000 nkoresheje ibuye nkarihagararaho. Nagiye gutera umuntu ngo nyamwibe mu ikote, nsanga ni muremure. Mva epfo Sainte Famille, nshaka yibuye, ndishyira mu mufuka w'umweru, ndarizana. Ndizanye, nditereka iruhande rwe, mpita ndihagararaho, duhita tureshya. Mutera deduwa, mutera deduwa, 200,000 ndayamwiba ari mu ikoti imbere. Ngiye gusimbuka umukecuru ku gaseke ibyumba nibye, ashyize amafaranga 16 muri mugondo ya kane, agaruka mu isoko. Nari ndi kumwe n'umujura witwaga Yezu, polisi niyo yamwise Yezu. Baramurashe, ubu ntakibaho. Yajyaga yinjirana umugabo n'umugore, akarara munsi y'igitanda cyabo, bamara gusinzira akomboka nk'ipusi, akagenda agaterura umugabo akarambika hasi, agasubirayo agaterura umugore akarambika hasi, akazinga matera akayitwara. Polisi iza kuvuga iti: "Uyu muntu ni Yezu." Icyo gihe nari ndi kumwe nawe ku gaseke ibyumba. Ahamagara uwo mukecuru ati: "Ndeba nanjye nkurebe." Umukecuru ati: "Se ndakureba he, mwana wa?" Ati: "Ndeba nanjye nkurebe." Nanjye nca bugufi, nterura za ngutiya eshatu yari yambaye, ndazizamura nitonze, nzigejeje mu ivi rye, nzitegesha iryanjye, muteza deduwa, 16 muri mugondo ya kane ndayazana. Za ngutiya ndazikura, zisubirayo, nta muntu n'umwe wigeze atubona. Ndashimira Imana ko ibi biganza byibaga abaturage Yesu yarabihumanuye. Nsigaye mbitunga abarwayi bagakira, nabitunga abagore batwite bakabyara neza. Nahindutse icyaremwe gishya. Nsimbuke inama ya burugumesitiri nakoresheje nkiba amasegiteri 3 4.5 miliyoni, babashya ko nzabakoreshereza umuhanda, na n'ubu sindawukoresha. Nabasabye imbabazi 2008. Nsimbuke umukino witwa iz'ubwenge, garuka usubire. Nsimbuke mu Gatsata aho nari ngiye kwibayo, nanyweye urumogi, ngeze rumajije kumeneka, ngeze ku gipangu cyiza nsanga bahashyize imbwa ebyiri zikirinda. Urumogi ruhita runyongoza, rurambwira ngo ni ihene, ngo ni inzu imwe nzijyane muri aporoviye. Mbona ni ihene nziza z'ibisore, ndabanza ndapiyora. Gupiyora no kureba aho abaturage bari. Numva dayimoni arambwira ngo abaturage bose barapfuye, ngo ni njye muzima uhari. Dayimoni ni umugome. Ndomboka gakeya ngo nzica iminwa icyarimwe nzijyane muri aporoviya. Imwe iramaka yari nciyemo kabiri, ndebye nsanga ni imbwa. Urumogi rwambwiye ngo ni ihene. Hanyuma munyemerere mbabwire uko Yesu yamfashe gusa. Kuko umugore wanyifunze wankubitaga cyane afite imyaka 40, afite imyaka 19. Ubushize naramuvuze. Reka mbabwire uko Yesu yamfashe. Kandi ndagerageza byibura itatu mbe mvuyeyo. Muri ubwo bupagani bw'indengakamere, Yesu yamfatiye mu giterane ADEPR Muhima yari yakoze cyo kurwanya ibiyobyabwenge, 3 z'ukwa 3 2003. Baragitegura, bagitumiramo korali Sayuni yo mu Cyahafi iba muri paruwasi yacu wa Muhima, batumiramo korali Muhima na Duza Umutima. Baragenda barambagiza umwigisha mwiza wahoze yibisha imbunda, afunga na kace, ariko nyuma arakizwa, bamutumira nk'umwigisha. Mva mu rugo iwanjye nje gusoresha abaturage muri marato, nje no gucanga ikibiriti ku ikorosi. Umuzungu narara kari Yesu wakabonye ngo ngere kuri aporoviya, nsanga igiterane kiraryoshye, sonorisation ikoze neza nka cya gihe yari korali Havera yashyize igiterane hano inyuma. Naje kuhigisha, nasanze mufite sonorisation nziza. Aha ntangira gukata umuziki, urumogi rwamennye amaso. Numva dayimoni aranyongoreye, arambwira ngo: "Mwana bire ntiwi ngo no mu gitaramo ngo urakuramo ayo kurya." Nte mba nikoje muri korali Sayuni, hari harimo umugabo muremure usumba, mbamuteye icyo bita deduwa, ikofi irimo 61 ndayimwibye. Umwuka Wera aranzitira sinagenda. Barakomeza barahimbaza, nanjye ndahimbaza. Mba nikoje muri korali Duhuze Umutima, habamo umugore w'umukire. Twubaka urusengero dufite, yitanze miliyoni 23 ari umwe. Imana ibampere n'amafaranga, faranga ni meza. Abana biga heza iyo ufite amafaranga. Umugore yambara neza, bakavuga bati: "Muka runaka aravara." Kwambara neza babyita kuvara. Umugabo afunga ikote na karuvati n'agakweto k'iry'itanu, yahagarara ukabona agatuza yakareze. Imana ibampera amafaranga. Mba nikoje muri iyo korali Duhuze Umutima, mbamuteye deduwa. Telefone nshyashya mba ndayimwibye. Umwuka Wera aranzitira, sinagenda. Mutekereze namwe: mfite telefone itari iyanjye, mfite ikofi itari iyanjye, nabitwaye nta muntu ndeba, umuzigo nawubonye. Kubera iki ntagiye? Twabyitaga kubona umuzigo. Aha narindushye. Uzi ko najyaga negera abantu kuri banki, nkajya kuri guichet, nanjye nkajya ngenda ntonda umurongo, negera bagenzi banjye nk'umuntu ugiye kuyarotira, nkaragira umuntu kuva saa 4, akayarotira saa 8, nkayamwiba. Icyo bita kuragira umuntu. Aha bakira umwigisha w'ijambo ry'Imana, yasomye umurongo umwe, ahita atanga ubuhamya, avuga ukuntu yibishaga imbunda, afunga kace, aniga abaturage. Ijwi rirambwira ngo mutega amatwi. Yarakuye ubuhamya, icyokere kirandenga. Agiye gusoza, baravuze ngo: "Muri iki giterane nta muntu waba urimo ukeneye kwakira agakiza ngo amanike ikiganza?" Sinzi ukuntu natombotse nti: "Ndashaka kwihana." Abaririmbyi batari hano we, batari hano we, bati: "Nimucungane n'ibyuma na mikorofone." Bati: "Ntabwo yakizwa." Induru ziba ziravuze. Ijambo ry'Imana n'ubuhamya bigira imbaraga. Pasita witwa Boduwe Pascal na executive w'umurenge wa Muhima bari bahari, barahaguruka, baravuga bati: "Nimutuze, n'uwari Sawuri yahindutse Pawulo." Bati: "Ntabwo yakizwa, ntabwo mumuzi, ni umugome, ni umugome." Nanjye ntinakizwa, nakizwa ni n'ikimenyimenyi, nifite ikofi y'uriya mugabo. Umugabo ngo arebe, ati: "Ni igipesu yagiturikije." Induru ziba ziravuze. Barabara, basanga 61 aruzuye. Ni kandi n'uriya mubyeyi ntiyakire telefone ye nari nayitwaye, ngo arebe mu ishakoshe, ati: "Ni agasakame yagafunguye." Ajya kurwanya abaririmbyi ngo nagiye muri korari bareba he. Aho niho nahise mbisubiza, ndihana. Nihana kwibisha ikaramu, gutanga akazi ntako ngira, gusoresha abaturage ntakorana na leta, umukino witwa iz'ubwenge, kuranguza mu mangazini atari ayanjye, gucuruza urumogi no kurunywa, kurya amayirunge na mugo. Ndihana. Ngiye kumva numva ku bitugu byanjye havuye ikintu kingana nka toni, nka kimwe cyavuye ku bitugu bya mukristo. Kuva icyo gihe kugeza n'uyu munsi ndi umugenzi ugana mu gihugu cyo mu ijuru. Yakome neza, umumpere n'impundu, ni Umwami w'amahoro. Nari mfite amajigo manini angana nk'ay'inka y'imfirizoni. Nguyu munsi ifoto njya nyishyira ku rubuga rw'abatumishi, bose bakikanga, n'aba bakozi b'Imana. Mu kanya nisoza ndayibereka. Nari mfite amajigo manini angana nk'ay'inka y'imfirizoni, mfite iminwa minini, mfite izuru rigera aha. Ariko ndashimira Imana ko ya minwa n'amazuru Yesu yabishubijeyo. Amose buriya iyo nayishyize ku rubuga, abonye commentaires zibaho, baravuga ati: "Iki kinyamaswa nta regisi." Nari mubi, ariko muye na Yesu aranyomora. Hanyuma iyo tubaho ubuhamya gutya rero, ntabwo aba ari ukwimena inda. Ya njye nakigisha Bibiliya imyaka 30 natanze ubuhamya, kuko ijambo ry'Imana riragwiriye muri njye. Ahubwo igituma dutanga ubuhamya ni ukugira ngo tumene amabanga ya Satani. Kabiri, twerekane imbaraga z'Imana. Gatatu, duhumurize abafite ababo batarakizwa, tubabwire ngo nimuhumure, yafashe ruharwa regisi, iracyakomeje akazi. Hanyuma rero mubere maso ubutunzi Imana yabahaye. Nimukora ibiterane byagutse cyangwa amateraniro ya hano ku cyumweru, bambwiye ko aba ari manini, ntabwo ndayasura, jya ucungana n'ishakoshi yawe na Bibiliya, kuko ibyera byose ntabwo ari amata. Ushobora kujya mu mwuka cyane agahita agutera deduwa, ugatahurira nk'uruhinja. Hanyuma mwirinde ubujura bwo kuri telefone. Ujya kumva ukumva ibandi iraguhamagaye ngo: "Allo," abavuga neza nk'umukozi w'Imana, ngo: "Amafaranga yanjye ngayobeye kuri konti yawe," ngo: "Urayagarura," ngo cyatubwire MTN ihagarike. Uzi iyo umubwiye ngo ni igisambo, agutuka ibitutsi nk'4000. Mubere maso ubutunzi Imana yabahaye. Nujya kuryama, ucungane no munsi y'igitanda cyawe, urebe niba uturanye n'agashyamba, ushyiremo utokingemo itara, urebe ko hari ibandi ryitsimbyemo, kuko icyatumye Yesu atubabarira ni ukugira ngo tumene amabanga ya Satani.